Hello, nongeye kubaha ikaze ku Inkuru TV, aho uyu munsi tugiye kurebera hamwe imico n'imiterere iranga abafite izina rya Kevin. Nongera guha ikaze abo dusanganwe kuri iyi channel, mpa n'ikaze abashyashya, mbasaba gukora subscribe bagakanda ku nzogera y'umweru kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho biboroheye, uko tubibasohoreye bibagereho byoroshye. Mwibuke kutwandikira muri comment, munakore like ku biganiro tubagezaho. Kevin rero ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rikomoka mu rurimi rw'Ikinya-Ireland, rikaba risobanura umuhungu w'uburanga. Ba Kevin bakunze kurangwa no kwigenga, bahorana inyota yo kumenya, bafata umwanya wo gutekereza ibyo babona, bakunze kuba ari abahanga kandi ba Kevin baba ari n'abanyabwenge. Kevin rero akunda kwigenga, ashobora kumara igihe kirekire atarashaka umugore kuko yumva gukora ubukwe, ashobora kumara igihe kirekire atarashaka umugore kuko aba yumva ko gukora ubukwe bijyana n'umuco kandi bikaba byabangamira ukwigenga kwe. Gukurikiza gahunda ntibimushobokera kuko yanga ibintu bya karande cyangwa bijyanye n'amategeko. Kevin rero ni umuntu uba wifitemo ubushobozi, wumva agomba gutera intambwe mu iterambere atazitiwe n'imigenzo y'umuco. Kubera ko Kevin akunda gutuza agasesengura ibintu byose, akunze kuvamo umucurabwenge abo bajya bita abafilozofe cyangwa umwarimu, kandi ibintu bye akunze kubigumana imbere muri we. Iyo yumva ashaka kugira ibyishimo, ahitamo kureka ubuzima bwa wenyine akegera abandi. Kevin akunda kuba ari umuntu ucecetse ku buryo abandi bashobora kumutekereza nk'umuntu ufunga umutwe. Iyo rero Kevin afite igitekerezo cyangwa ikindi kintu ashaka kugeza ku bandi, akoresha inyandiko aho gukoresha amagambo. Kevin uzasanga ari umusore cyangwa se ari umugabo ukunda gutembera mu busitani no kwishimira kureba ibidukikije. Iyo akoze ubucuruzi cyangwa se agiye mu rukundo biramuhira, kandi akunze kumenyekana mu baturanyi be kubera imico ye yo kudasahinda. Mwatubwira ukurikije ubusobanuro bw'izina Kevin, urabona bihwanye n'uwo usanzwe uzi cyangwa nawe niko waba witwa? Waba wiyiziho se yuko ari uko uteye, imico n'imiterere? Ni aha ngaha rero ubusobanuro bw'izina. Kevin bugarukiye, nizera yuko hari ibyo mwungukiyemo, mbashishikariza kuzakurikirana ibiganiro byacu by'ubutaha, mbasaba gukora like ku biganiro tubagezaho, mukatwandikira muri comment, mukanakora subscribe, abashyashya mugakanda ku nzogera kugira ngo ibiganiro Inkuru TV izajya ihora isohora buri umunsi ku munsi bijye biborohera kubageraho, bibageraho biboroheye, mukomeze kugumana natwe. Mwakoze cyane rero kuduha umwanya wanyu mugatega amatwi, nizere ko hari ibyo mwungukiyemo, mukamenya ba Kevin uko mubatwara, uko mubana muri relationship, igakomeza kwavansa ikagera kure. Bye, muhahe muronke, abandi amahoro.